I am passing the phone to someone who loves attention, and when they don't get it, they fall sick. I am passing the phone to someone who always changes personalities depending on the environment. I am passing the phone to someone with the nicest body. Yes, nongeye kuguha ikaze cyane mukunzi wa Rwanda Trends dukurikira umunsi ku munsi. Nizera ko wakoze subscribe utarayikora, nicyo giye kugira ngo uze kubana natwe muri iyi nkuru ishimishije y'urukundo rwa Prince Kid ndetse na Miss Elisa Nyaminga wa Rwanda mu 2017. Ni urukundo rutangaje nk'uko uragenda ubikurikira, kuko hari byinshi twagiye duhishwa tutagiye tumenya, kuko urukundo rwabo rwaje kumenyekana ubwo witwa Miss Elisa yitangiye Prince Kid agashaka ibintu byose byamufunguza, dore ko nawe yatawe muri yombi arimo aragenda ashaka amakuru yafunguza uyu wabaye umugabo we mu matariki atambutse. Ni inkuru icukumbuye ugiye gukurikira hangaha, ngira ngo uze kureba neza, unatega amatwi wumve neza uburyo bagiye bamenyana n'uburyo butangaje bakomeje kugenda bahishamo ibijyanye n'urukundo rwabo, biza kurangira ubona ko uwitwa Elisa yaje kubyerura rwose, akagerageza gushaka uburyo urukundo rwe rutazimira ahubwo akarurwanirira kugeza isaha ariho abantu bakomeje kugenda baruvuga imyato. Nizera ko tugiye kubana, uraza kunyurwa nibyo uraza gusangamo, kandi nizera ko wakoze subscribe n'ibitekerezo byanyu turabishaka kugira ngo muze kutubwira uburyo uru rukundo namwe murimo murarufata. Nguhaye ikaze. Ikintu kintera ubwoba kurusha ibindi hari byinshi, I mean icyambere kintera ubwoba ni ukuba nahemukira umuntu wangiriye icyizere nkamuhemukira. Ikindi kintera ubwoba ni inyamaswa nyine nk'abandi bantu bose. Turamutse dufasha Iradukunda Elsa tukamwita Rose, naho Prince Kid tukamwita Jacques, ntabwo twa tugiye kure y'ukuri, cyangwa se tukabita Romeo na Juliet bitewe n'intambara y'urukundo barwanye kuva twatangira kumenya amakuru y'urukundo rwabo ndetse n'igihe twatangiye kubamenyera. Ni ukuvuga ko urukundo rwabo ni igitabo cyangwa se ni amateka azandikwa kuva bamenyekana kugeza igihe urukundo ruzarangirira. Gusa ntabwo ari vuba cyane kuko urukundo ruzarangirana n'abantu, ahubwo reka twinjire mu nkuru itangaje y'amagorane, inzitizi ndetse irimo n'amahwa menshi yanyuzwemo n'uyu mukobwa ndetse n'umuhungu kuri ubu ngubu bitwa ko ari umugabo n'umugore, Prince Kid ndetse na Iradukunda Elsa. Ese ubundi bahuye bate, bamenyanye bate, ni bantu ki, bakomoka he, bavuka hehe? Ibyo ni bisubizo uraza gukura muri iki kiganiro. Reka tutangirane twihuse cyane kuduhereye kuri Prince Kid. Ubundi Prince Kid ku mazina yiswe n'ababyeyi be yitwa Kagame Ishimwe Dieudonné. Yavutse mu mwaka w'1988. Bivuga ko kuri ubu ngo muri uyu mwaka afite imyaka 35 y'amavuko. Ishimwe Kagame Dieudonné wavukiye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, agasoreza amashuri ye mu ishuri rya kaminuza rya Indirake, niho yize ibya information system management, akaba yarasoreje mu mwaka 2012. Prince Kid ahongo niho yatangiriye ibintu bijyanye n'ubwiza cyangwa se guteza imbere umwana mutoya w'umukobwa mu bijyanye n'ubwiza. Yaje gutangirirayo atangira ibintu by'ubwiza cyangwa se bijyanye na beautiful pageant, aza kubikomereza muri kaminuza agenda byamamaza zigiye zitandukanye harimo SFB kiye kimu. Yaje gukomeza bigeza ku rwego rwa national level, aho yaje kwandikisha umushinga we muri RDB awandikisha nka Rwanda inspiration backup. Gusa tugiye kubijyanye n'urukundo rwe akiri kwamamaza ibijyanye n'ubwiza bye muri SFB, niho yaje kumenyana n'uyu mukobwa ugiyitwa Iradukunda Liliane. Gusa ntabwo tureta dutangira inkuru y'urukundo rwabo, reka tubanze turebe se yaje kwinjira mu bijyanye na Rwanda cyangwa se Miss Rwanda gute. Mu myaka ibiri amaze gusoza, ubwo byari mu mwaka wa 2014, nibwo yatangiye gutegura irushanwa rya Miss Rwanda. Akiwacu Colombe niwe waje kwegukana irushanwa rya mbere ryateguwe na Rwanda Inspiration Backup, yari yobowe na Prince Kid uzwi cyane nka Ishimwe Dieudonné Kagame. Gusa atangira irushanwa ya Miss Rwanda yari afite imbogamizi nyinshi, aho kubera yuko yari afite imyaka mike cyane, dore ko yari afite imyaka 26, nibwo yahuraga n'imbogamizi cyane cyane abaterankunga babaga bafite ubwoba cyangwa se batamwizeye kuko yari akiri umuhungu muto cyangwa se umusore mutoya. Gusa nitwajya kubijyanye n'urukundo rwe tutavuze tuti yigeze kugira ati hard work bears fruit, cyangwa se gukora cyane bitanga imbuto. Yarongera anagira ati loving is like going to war mu mwaka 2011
cyangwa se gukunda ni nko kujya mu ntambara cyangwa no kurwana intambara. Gusa nubwo yavuze gutyo ntiyari azi ko intambara izarwanwa na Miss Rwanda 2017 Iradukunda Elsa ari nawe mwegukanye kuri ubu ngubu mu mategeko y'u Rwanda nk'umugore n'umugabo. Gusa reka twinjire gato mu mateka Iradukunda Elsa. Ariko mbere yaho yuko tuyajyamo reka tubanze tukwibutse yuko uyu Prince Kid yabaye umuhanzi dore ko hari nk'indirimbo yakoranye na Tom Close yitwa Nkomeza. Yari umuraperi mwiza kandi umvaga yuko ibintu birimo neza nkaho yagize ati ati umwari mwiza nkawe. Ntabwo twabura kuvuga yuko uyu Prince Kid yaje gukomeza mu bintu by'inkundo cyane, gusa ntabwo yinjiye mu rukundo ngakunda abakobwa umwe babiri batatu kugeza ku icumi, ahubwo yakundanye n'abakobwa babiri gusa harimo n'umufasha we Iradukunda Elsa. Kuri ubu ngubu twavuga yuko umukobwa wamufunguye umutima we bwa mbere wafunguye umutima wa Prince Kid bwa mbere yitwa Teta Sandra. Kuri ubu ngubu Teta Sandra afitanye abana babiri na Wizo Manizo, ni umuhanzi w'umugande muramuzi, kandi kuri ubu ngubu ntabwo bakibana kuko Teta Sandra ari mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo Prince Kid yakundanye nawe guhera mu mwaka 2011 bageza mu mwaka 2014 aho byaje kurangira batandukanye. Prince Kid yari yafashe icyemezo cyo kurekera gukunda ari naho yavuze yuko kujya mu rukundo ari nko kujya mu ntambara. Gusa nibyaje kurekeraho mu mwaka 2014 ngo atangiye kwinjira mu bintu bijyanye n'ubwiza niho yaje guhurira na Miss Iradukunda Elsa wari wabaye igisonga cya mbere muri SFB ni kaminuza iri hari igikondo. Niho rero twavuga ko iby'urukundo na Iradukunda Elsa byatangiriye aha ni mbere yuko yinjira muri Miss Rwanda. Abantu batangira kubakeka bavuga bati ko hari akantu tubonamo kwa kuri bavuga ati harimo akantu ko mujisho cyangwa se abantu kuki bahora nabagendana basohokana batemberana. Gusa urukundo rwe na Elsa rwagizwe ibanga cyane ku buryo bukomeye. Twavuga ko ari aho ngo mu rukundo yarahagaze na abakobwa babiri gusa babashije kumenyekana kandi nawe yiyemereye mu itangazamakuru. Iradukunda Elsa rero wahuriye nawe kuri SFB ni kaminuza igisha ibijyanye n'ubukungu cyangwa se ubucungamutungo cyangwa se ubucungamari muri rusange. Reka tumuvugeho gatoya. Ubundi Iradukunda Elsa ni umukobwa wavutse ku itariki 25 z'ukwa gatatu 1998 kuri ubu ngubu afite imyaka 25. Yavukiye mu muryango w'abana 8. Primaire yayigiye kuri Centre Scolaire Utunyenyeri, secondaire yayize kuri King David hose ni muri Kicukiro. Amashuri yisumbuye cyangwa se kaminuza ari kuyisoreza muri Mount Kenya University aho ari kwiga ibijyanye na business marketing. Ni ukuvuga ngo Elsa Iradukunda ni umukobwa w'igihagararo kirekire rwose arashinguye kandi ni umukobwa ugira urukundo nk'uko byagaragaye cyangwa se byagaragajwe. Inzira ye y'urukundo cyangwa se inzira twakwita ko ari umusaraba yanyuzemo kugeza nubwo afungwa, ariko akeneye guharanira urukundo rwe yuko rukomera kandi rugakomeza. Ni iyi ngiyi tugiye kunyuramo, ni nayo igiye kudusohoreza iki kiganiro cyacu. Reka twihuse tugiye muri rusange uko byagiye kandi nuko byatangiye. Inzira y'umusaraba y'urukundo igoranye undi mukobwa ari wese atavuga cyangwa se atapfa kunyuramo, dore ko bamwe bavuga yuko rwose niwe mukobwa wari usigaye mu Rwanda ufite umutima w'urukundo kandi ukunda ku buryo bugaragarira bose. Dutangirane n'iyi nkuru ye twihuse cyane. Twavuga tuti umusore wari umuhanzi akaza kubivamo ajya gutegura ibikorwa bitandukanye by'ubwiza muri Miss Rwanda cyangwa se ahagarariye Rwanda Inspiration Backup, akaza gukundana na Teta Sandra, nyuma yaho akaza gukundana na Nyaminga Miss Iradukunda Elsa ariwe mugore yo kuri ubu ngubu nkuko yabyivugiye mu kiganiro yagiye agirana n'ibinyamakuru nka Cote 250 mu mwaka 2016 aho yabajijwe ibibazo byinshi ndetse umunyamakuru aza gukomoza no ku kibazo cyamubazaga umukobwa yaba yarakundanye nawe kubwe yumva adateze kwibagirwa nicyo atandukaniyeho n'abandi. Ahishimwe yahise ahamiriza umunyamakuru ku buzima bwe yakundanye n'umukobwa umwe ariwe Teta Sandra, bakundanye akirangiza kaminuza yari afite imyaka 26 ndetse nyuma yo gutandukana nawe akaba atarongeye gukundana kugeza ubwo yahuraga na Miss Elsa. Yagize ati nuko wenda nimbi babwira muri bugire ngo ni bya bindi by'abantu babeshyana, jyewe ntabwo nakundanye igihe kirekire. Umukobwa nakundanye nawe yari Teta, ariko kuvuga ngo ikintu cyo kutamwibagirwaho nyine nuko ari we wabanje, nta kindi kintu cyihariye kuko nta bakobwa benshi nakundanye nabo.
Sandra arateta nyuma yo gutandukana n'uyu musore, twabwiye ko yahise akundana na Derek Sano, baza gutandukana ariko ubu ngo bafitanye abana n'umuririmbyi w'umunya Uganda Wizo. Byarakomeje, umunyamakuru akomeza kumuhata ibibazo nk'uhata uri mu rukiko. Ariko Prince Kid yakomeje kubyitwaramo neza rwose. Dore nkaho yabajijwe ikibazo kigira kiti: "Ni impamvu ki yatumye nyuma yo gutandukana na Sandra Teta uhitamo kudashaka undi mukobwa mukundana mu gihe bizwi ko Miss Sandra Teta we yahise acudika n'undi musore?" Aha Prince Kid yaragize ati: "Ubwo niko rwaje nyine. Ubwo yavugaga urukundo. N'urwo ngurwo rwaje. Uyu musore kuva yatandukana na Teta nta wundi mukobwa wigeze amenyekana mu itangazamakuru bakundanye. Kugeza igihe akundaniye na Miss 2017 Iradukunda Elisa. Sandra Teta wa kabiri uturutse iburyo nk'uko mubireba aho ngaho na Prince Kid aho ngaho bari bamaze gutandukana cyangwa se bari bamaze igihe batandukanye. Urukundo rwa Prince Kid na Miss Elisa rwabaye higiye kinini kandi mwibanga. Nyuma gato yaho Miss Iradukunda abaye nyaminga w'u Rwanda mu mwaka wa 2017 byatangiye guhwihwisa ko yabakundana na Prince Kid. Ariko akenshi basohokanaga bafatanya agatoki ku kandi, ariko bakirinda itangazamakuru cyangwa se bakirinda ko hari umuntu n'umwe watekereza cyangwa se ngakeke niba aba bombi bakundana. Aba bombi bakundanye kandi mu ibanga rikomeye kugeza mu mwaka washize. Ubwo iby'urukundo rwabo byasandaraga biturutse ku kibazo cyabaye muri Miss Rwanda, aho uwitwa ko yakundanaga nawe cyangwa se wamwitiriwe. Aho Ishimwe Kagame Dieudonné yashinjwaga ibyaha byinshi bitandukanye yagiye akorera abakobwa bitabiriye Miss Rwanda. Gusa yaraketswe kandi ibyaha ntibyamufashe kuko yaje kugirwa umwere nyuma y'igihe afunzwe hari imageragere muri gereza ya Nyarugenge. Reka noneho dupfundure rya pfundo twari twapfunditse rijyanye n'urukundo rw'aba bombi twavuze haruguru byo kwitanga, guhura n'inzitizi kandi ukabasha kuzitsinda, byarangira ukabasha kuba wakwegukana intsinzi. Aha nta kindi turi kuvuga ni inzira y'umusaraba Iradukunda Elsa yemeye kunyuramo bikagera naho afungwa kubw'urukundo. Niho twavuga tuti uyu nguyu umwe twamwita Romeo, undi tutamwita Juliet bitewe n'intambara barwanye kandi yarangiye neza. Aha twavuga ngo ibingibi byatangiye kumenyekana cyane cyane aho Miss Iradukunda Elsa kuwa 9 Gicurasi 2022 nibwo hasakaye inkuru y'uko nyaminga w'u Rwanda w'umwaka 2017 Iradukunda Elsa yatawe muri yombi kandi akurikiranywe ibyaha byo kubangamira iperereza ku birego bishinjwa Ishimwe Dieudonné wari wafunzwe mbere. Miss Iradukunda Elsa yari yatawe muri yombi ku cyumweru tariki 8 Gicurasi 2022. Amakuru yavugaga ko kuva Ishimwe Dieudonné yafungwa, Miss Elsa yatangiye kujya kureba abakobwa bose batanze ubuhamya ku ihohoterwa bagiye bakorerwa muri Miss Rwanda kugira ngo bazivuguruze imbere y'urukiko. Yari yashatse noteri akajya agera kuri umwe ku wundi akamusinyisha ibaruwa ihakana ibyo yashinje Ishimwe. Icyo gihe abakobwa n'abandi bantu kuko harimo n'abasore batanze ubuhamya ku ihohoterwa rishingiye ku gitsina Ishimwe yashinjwa barasinye. Iradukunda Elsa yakoze byose byari bigamije kurwanira ishyaka umukunzi we akaba na fiance ku 25 Gicurasi uyu mukobwa yararekuwe. Kuko rwose baje gusanga abantu benshi batakamba tutibagiye ko n'umubyeyi we yagaragaye mu itangazamakuru kuri icyo gihe cyangwa se muri ibyo bihe byari bibi aho umukobwa we yarari kurwanira ishyaka urumukunzi cyangwa se urukundo rwe. Avuga ati: "Reka ndebe kuri umukunzi wanjye yafungurwa." Kuko akenshi amakuru yacicikanaga cyangwa se yakekwaga dufitiye amakuru nuko aba bombi bari bafitanye ubukwe mbere yuko Prince Kid afungwa. Kandi mbere yuko ayo majwi yose twumvise cyangwa se mwumvise avuga kuri Prince Kid amusebya cyangwa se muharabika, ayo yose mbere yuko atangwa, hari amakuru yuko hari ubukwe bwabo. Gusa bwari buhuye n'inkomyi, inkomyi nta yindi twakuvuga yari ifungwa rya Prince Kid cyangwa si ifungwa ry'umukunzi wa Miss Rwanda 2017 Iradukunda Elsa. Aha twavuga yuko icyari kimwe mu bihe bibi uno mukobwa n'uyu muhungu baciyemo, dore ko nubwo byabasabye imbaraga nyinshi cyane ndetse n'iz'umurengera kugira ngo iki kigeragezo bagicemo kandi bagitambukemo byaje kurangira neza. Ariko byarabangamye kandi byanaciye mu bihe bigoye cyane, dore nk'aho uyu mugabo rwose Prince Kid yageze aho aratakamba atakambira umucamanza
n'ubushinjacyaha bubwira yuko afitanye ubukwe na Iradukunda Elsa muri Kanama 2022. Ariko icyo gihe bamubereye ibamba mubwira ko icyifuzo cye nticyahabwa agaciro. Ahangaha iminsi yabaye nk'ibaye imitindi kuko yatumye bombi bose biheba, kuko nta n'umwe wari ufite igitekerezo cy'uko umwe bizongera bikaba byiza cyangwa se bizongera bikagenda neza. Twavuga ko Prince Kid ataha wari umunsi w'amarira n'ibyishimo kuri Miss Iradukunda Elsa, umuryango we, inshuti ze, abakunzi be ndetse n'abishimiraga igihe yari amaze kandi n'uko umukunzi we yamurwaniriye bishimira intsinzi bari bagezeho. Twavuga yuko sibo bonyine bari bishimye kuko umuryango mugari Nyarwanda wo bakundaga irushanwa rya Miss Rwanda bose bari bishimye kandi bishimye yuko Prince Kid agarutse mu bundi buzima cyangwa se avuye mu buzima yaragiye kwerekeza mu bubi bwa gereza bugoranye kandi baburuhije, ahubwo akagaruka mu bantu kandi bakabana natekerezaga yuko abamumi bagiye guhita babana. Ni nabyo byaje gukurikiraho. Gusa ikigaragaza yuko aba bombi bari bafitanye urukundo rudasanzwe kuwa kabiri ukuboza ubwo Prince Kid yarakurwaga, byari ibitsika ndetse yahoberanye n'umukunzi we biratinda. Icyo gihe yanagaragaye mu gitaramo cya Kigali Fiesta ari kumwe na Miss Iradukunda Elsa. Prince Kid na Miss Iradukunda Elsa bagaragaye bari kumwe n'inshuti zabo mu gitaramo cya Kigali Fiesta cyabereye muri BK Arena mu ijoro ryo kuwa gatatu ukuboza 2022. Abanga bari bahawe ibyicaro biri mu myanya y'icyubahiro, aho biba bigoye kuhafata ifoto cyangwa se amashusho cyane cyane kuko baba bakingijwe n'ibirahure. Gusa abakamezi cyangwa se byaje kurangira abanyamakuru babateye imboni barabafotora. Ari naho twakomeje kwishima kandi twishimira byari bigezweho. Gusa ibyishimo, akanyamuneza, umunezero kuri aba bombi ndetse n'imiryango ndetse n'abakunzi babo byaje kuri uyu munsi ubwo Prince Kid na Elsa bafashaga icyemezo cyo kwerekeza ahitwa Irisororo ku murenge wa Rusororo. Ntabwo bari bagiye ku murenge wa Irisororo gukina, ahubwo bari bagiye gushyira gatoki ku kandi kwemeza cyangwa se kwemera imbere y'amategeko yuko Prince Kid abaye umugabo, Elsa akaba umugore byemewe n'amategeko y'u Rwanda. Ahangaha byari kuwa kane ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kabiri 2023. Ni ukuvuga ngo kuri uyu munsi ubudukozi inkuru cyangwa se inkuru irangiye, Prince Kid ni umugabo wa Miss Iradukunda Elsa byemewe n'amategeko. Byavuzweho byinshi, abenshi barishimye, abandi bararirimba, abandi bashima Imana yuko ibingibi bigezweho, kandi hari n'abandi batangiye kunengwa cyane. Ugahongo ntago turabavuga, ahubwo ni bamwe mu bashatse kurwanya ko Prince Kid yarekurwa cyangwa se bashaka kumushinza cyane n'ibitamuhama, dore ko no kuri ubu ngubu bagishaka kuhatiriza cyangwa se bagishaka kwica ubukwe bwabo nk'uko bashatse kubigenza mbere. Gusa nubwo abantu bose batishimira ibyiza byagezweho n'abandi cyangwa se bagenzi babo, hari n'abandi bishimye kandi bazahora bishima kubw'iyi couple. Banayifatiye urugero, batangiye no guca imigani kuri aba bombi. Bamwe bakagira bati Iradukunda Elsa niwe mukobwa mu Rwanda rusigaranye umutima ukunda cyangwa se urukundo, mu gihe abandi bo bari guhiga gatoki ku kandi bavuga bati ubukwe bwabo turabwica. Ariko umugambi w'Imana si uwejo, koko twese tuzishima tubonye aba bombi bakoze ibirori bijyanye n'ubukwe bwabo muri rusange, ndetse tunishime ari uko aba bose tubona bayibarutse hari urubuto batanze hano ku isi cyangwa se umusanzu wabo ku isi. Kwagira tuti muzabyare muheke hungu na kobwa kandi muzabeho kandi mubane neza nk'uko mwamanitse aka kaboko, buri wese amanika akaboko ke k'indyo avuga ati nzabana nawe akaramata, ari nako muzakamanika murwanya abanzi banyu kandi muzabatsinda nk'uko mwabikoze. Tubifurije ibihe byiza mwebwe mwese mwakurikiye inkuru yacu, kandi tubabaza tuti ese iyi nkuru y'uru rukundo rw'aba bombi ikwigisha iki? Wayigiye he iki cyangwa se ni iki kidasanzwe wabonye kuri aba bombi?
urakoze cyane kuri iyo nkuru tugejejeho. Ndagira ngo nkwibutse neza ko uwitwa Plains Kid ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatatu 2023 azitaba urukiko, kuko ubushinjacyaha bwamaze kujurira ku cyemezo ubucamanza bwafashijwe ko bararekuye Plains Kid, ariko azagenda nk'umugabo ntabwo azongera kugenda nk'umusore. Nkubwira ko Rwanda Trends n'amakuru y'imyidagaduro ugenda ukurikira gatanu ku kandi, nizera ko wakoze subscribe utarayikora, nicyo giye kugira ngo ujye ubona amakuru nk'aya ngaya meza kandi ku gihe. Nkwifuriza gukomeza kugira impagarike n'ubugingo.